Kulak izi nasıl mutlu? Mevzekeni mi gifit? Mevzekeni ararım ben. Yes, kuri urukiko Kibagabaga aho twitabiriye urubanza rwa Apotre Yongwe nyuma y'igihe kinini cyane. Ezekiel umeze neza? Ashima Imana. Gitondo cyiza. Kuri twese. Bifurize abantu badukurikiye gitondo cyiza nubwo habyutse hasa nkahijimye cyane hameze ukuntu. Ariko twabwiye igitondo cyiza. Imana ishimwe kandi bishimirwa ko tubyutse duhumeka umwuka w'abazimana ntabwo ari imbaraga zacu. Yego. Ni imbaraga z'Imana n'ubuntu bwa Kristo. Yego. Rero tubifurije igitondo cyiza umugisha w'Uwiteka nakomeze kubana nawe. Akomeze kubana namwe. Ni igihe cyari gishize kingana urebye kuri video zo kuri YouTube aho Apotre Yongwe yaherukaga kugaragara hanze naho yari yitabiriye ubujurire ku rukiko rwisumbuye rwa Gasabo ruri i Rusororo. Urebeye ugendeye kuri video zo kuri YouTube ni igihe cyari kigeze ku mezi 4-5.
Uri kubyumva neza amezi ane atanu nta ukubitirye rapotre yongwe kuri social media ariko uyu munsi yongeye kugaragara apotre yongwa mubonye mu buhe buryo wabonye amezi ate nyuma y'icyo gihe kirini cyane utamubonaga kintu cy'ambere mbonye nuko yongwe yarabyibushye oh yes ku imana mbonye yongwe yarabyibushye yego uburyo nari muzi bitandukanye nuko mubonye kandi kindi mbonye uruhanga rwe yego rurakeye bigaragare yuko amazimu isi mu bihe by'amasengesho icya gatatu mbonye ko yongwe yari yakiriye yakiriye ubuzima yagezemo cyangwa se yakiriye ishuri ari kwiga yego ku buryo ntatinya kuvuga ko ikigaragara nuko ari mu bantu barimo bariga neza ari mu bantu bari kwiga neza kandi ibintu mbonye ntacyo bitwaye mbonye yifite icyizere nibwo nimugorana nahoze mvuga nti niba ishuri yize yego yararyize neza yego uyu munsi Uwiteka aramuha gutsinda ariko niba yararyize akagira ibyo ibibazo bimwe agenda yica mu gihe cyakwize yego araza babyita gusibira ariko nge nezera nkashidikanya yuko Uwiteka ari buze kuza kudufasha uyu muvandimwe akaba yarize neza igihe amazemo agataha hari uravuze ngo apotre yongwe yarabyibushye mbonye yarabyibushye ngeze barahabyibuhera ni ikigaragaza yuko igororero iyo riri kukugorora ntabwo rikwicisha inzara ntirikwicisha n'ibibazo bitandukanye hari uburenganzira yego uba udafite bwo kwidegembya ariko ntabwo bisobanuye ko abawe batagusura ngo babe bamenye amakuru y'uko umeze kandi buryo iyo umuntu amaze kumenya uko umuryango umeze mu rugo hari ibyiringiro by'uko ashobora kubyibuha madamu yongwe ndetse n'umukobwa we Sandra bagaragaye ku rukiko icyizere uri kubona bafite icyizere wabonanye apotre yongwe ubu nibwo tugiye kujya kwitabira urubanza n'impamvu turi kugira vuba kugira ngo tugende icyizere uri kubona umuryango wa apotre yongwe ufite icyizere uri kubona nawe ubwe afite ni ikihe icyizere ni uko mbona yuko uyu munsi kuba yongwe yongeye guhingutswa imbere y'ubutabera ni ikigaragaza yuko ubutabera bwo mu Rwanda burakora kandi bwubahiriza itegeko yego icya kabiri ku muryango wa yongwe nk'uko nanjye nizeye ko yongwe urukiko ruri agiye kuburana kandi mu buryo ari buburane araburana hakenewe icyitwa ubutabera yego yaba ku bamureze yaba nawe rero nizera ko ubutabera yongwe agomba kubona nubwo gutaha ari nabwo umuryango wiwe wizera utegereje hanyuma abamureze nabo bafite ubundi butabera bizera bakenewe n'amafaranga yabo yego ariko nkanjye nizera ntashidikanya ko ubutabera bwo mu Rwanda bukora kandi igihe yongwe amaze mu minsi hari ibyo wenda we yamaze kwiyumvamo amaze no kwiyemeza nizera ko yongwe ari butahe apotre yongwe twibutse abantu ko akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi akoreshejwe uburiganya ni ibyaha yakoze mu bihe bigiye bitandukanye aho duheruka mu iburanisha umushinjacyaha yavuze ko hari videwo zari hanze za apotre yongwe yizeza abantu ibitangaza muri make yamamaza ko akora ibitangaza yarangiza ubwe abantu bamuhamagara akabacuki akabaca amafaranga no kugira ngo abasengere umushinjacyaha yatanze urugero rwa nyakwigendera Padiri Obaldi aravuga ati Padiri Obaldi yasengeraga abantu ariko muri nta muntu yacaga amafaranga ati niba apotre yongwe muri amategeko uwo ni umushinjacyaha washinjaga yongwe ibyo yakoraga byo kwaka abantu amafaranga ahita itanga urugero rwa Padiri Obaldi ko nta muntu n'umwe yigeze aca igiceri cy'ijana yongwe agasobanura ko ibyo byose nubwo yabacaga amafaranga yabaga ari kubaka sorry gato yabaga ari kubaka icyo bita insimburamubyizi akavuga ati ngewe sindi bujye gusengera abantu umwana wanjye ari bujye ku ishuri imodoka yari kujyana umwana wanjye ku ishuri nayijyanye kugusengera so ugomba kumpa insimburamubyizi ese kuri wowe ku ruhande rwawe nuko byumva nk'umunyamasengesho ngewe nshobora kutabikora nkanjye bitewe n'uko mfite YouTube channel nkoreraho akazi nkizera yuko nshobora kuyikuramo support iyo nsimbura mu byiza ariko kandi nanjye
ntabwo ugomba kunkura mu kazi kanjye ngiye kugusengera ngiye kujya ku musozi ngiye kugusengera wowe wicaye mu biro uri gukora tuzi uko abadiyasipora kohereza bo baba bicaye mu biro byabo niba bari mu kazi kabo warangiza ngo ngiye ngiye kwirwa ku musozi umunsi umwe ibiri itatu musengera imitanu kandi uziko mfite abana mfite umuryango nitaho ukaba ko kuta ku kibazo cyayongwe kirumvikana ijana ku ijana buriya uyu munsi nibwo ndibuze gusobanukirwa byinshi bitandukanye ku buryo yongwe agomba gucibwa urubanza uyu munsi tubwiye icyo tubwira abantu ni iki uyu munsi ugiye kumva mu mizi yego ugiye kumva urubanza mu mizi wenda ibyo mwumvise byari muri Tranjour ariko urana ku Tranjour ntabwo mwumvise ibintu byose uyu munsi tugiye kumva urubanza mu mizi turi saa yine nibwo Apotre Yongwe ageze aha ngaha niba ushaka ugere saa saba niba ushaka ugere saa munani ariko icyo Yongwe afite kuvuga cyose cyamurenganura afite ubwisanzure afite kukivuga uyu munsi kuko nta ikindi gihe sinzi ko azaba aburana ubujurire wenda usengera Yongwe agomba kumusengera uyu munsi ntazategereze ejo muri make natwe tuzamuye isengesho turi hano Imana niyo ibizi ko Yongwe uretse gato Imana niyo izi neza ko Yongwe yayikoreye kandi izi ibigeragezo yagiye mucushamo bitandukanye izi nibyo yasezeranyije Yongwe azakora mu kindi gihe kizaza nyuma y'iki gifungo dushingiye yuko yigaragaje ku bwa Basadraka na Bameshake dushingiye yuko Imana yigaragaje ikura mu rwobo rw'intare daniyeli dushingiye ku Mana abadiyasipora n'abandi bagaragaje ku bwa Mibishaka Theogene uyu munsi nabwo nigaragare kuri Yongwe niba ariyo yakujemo uriya muhanuzi nibigaragaze kuri Yongwe njye niyo nshaka uretse gato uyu muhanuzi mu byo yaburanaga yavuze ngo ni abanyeshyari bamufungishije Yongwe nawe mu byo aburana aravuga uretse gato aravuga ati njyewe bagombaga kumusimbura mu by'ishyari ni ishyari ry'abakomeye ikintu kigize gute cyumvikana turashaka ko Imana yigaragariza abakozi b'Imana kandi bagomba kumusimbura ntabwo ari ngombwa gupfuka mareka senge uwite kuri Imana ishobora byose uri Imana ivuga bikaba yategeka bikabanza uko runo rukiko wagiye wigaragarizaho ugenda ugaragaza imirimo n'ibitangaza ikomeye dusengeye Yongwe ubwo agiye kuburana mu mizi ni we wenyine uzi ishuri wari umushyizemo ni we wenyine uzi ibibazo yagiye yuzuye kuri bigeretse mu izina rya Yesu muri kwize yagiye akora reka tusange yarabonyemo amanota meza nk'uko washakaga kumwigisha ntabwo ibyo yagezemo byose byagutunguye ahubwo ibyo yanyuzemo byose byari mu bushake bwawe uyu munsi rero ubushake bwawe bwubahirizwe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tubisabye twizeye amen Yongwe Imageragere yimitse ba pasiteri bagera muri batandatu anabatiza abantu igihumbi nka aposo Imana imuhe umugisha ariko tukombeye hangwe hanze ko ino mihanda nuko reka nkubwize ukuri nabanze ndizera nashidikanya ko Uwiteka hari icyo Imana ikubwiye wamwohereje hariya hari icyo Imana ikubwiye afite icyo yamwoherejeyo kandi impamvu amuzanye ni uko hari icyo arangije gukora hari icyo Imana ikubwiye iki hari icyo Imana ikubwiye ku rubanza rwayo ntukamvugisha Imana itavuze none se ikimbwiye wakwirirwa ubimbaza nakikubwiye ntizanye ikimbwiye ntiwakwirirwa ubimbaza ariko kwizera kurarema kandi kurema n'ibitariho njyewe ndabisabye kandi mbisabye mu izina ry'Uwiteka hari irigondo nayiteye tujye mu rubanza rwa Yongwe abantu musigare ku mavi musenya Apotre si bwo rubanza nitabiriye nambaye ikote se sawa rero sawa umukozi w'Imana abamotari muri aho umukozi w'Imana mugenzi wacu avemo mu izina rya nde rya Yesu akubwiza